murakoze cyane reka makuru yacu y'imikino birumvikana neza cyane uyu munsi tize EDD niko abongereza bayiwita tariki 11 ukwezi kwa 11 ni kuwa gatanu match Lyon Sport Kiyovu Sport ni wo mukino witezwe na benshi bitewe n'ibyavuzwe mbere yawo abafana benshi bagiye bahagurukira amatike na yari maragurwa ku bwinshi cyane ku buryo nizera ko abantu nibaza kugera nko ku isaha saa yine stade iriwe yamaze kuzura tayari match ya Lyon Sport ndetse n'ikipe ya Kiyovu Sport barakina ku isaha saa 12 kuri stade ya Kigali I Nyamirambo umuntu wese ukunda ruhago y'u Rwanda ntabwo uyu mukino wa mucika birumvikana utaribuze kuboneka kuri stade yakurikira kuri RB no kuri Radio Rwanda muri rusange hanyuma uyu ni umukino ugiye kuba amakipe yombi kuva muri 2021 amaze guhura inshuro zigera kurenye ikipe ya Lyon Sport ntabwo iratsinda umukino n'umwe ahubwo yatsinzwe imikino yose uko ari ine ikipe ya Kiyovu uteranyije ibitego yagiye batsinda kuri iyi mikino yabatsinze ibitego umunani kuri bibiri no kuvuga ngo mu mikino ine hari ibiri Lyon Sport yatsinzwe bibiri ku busa hari n'indi ibiri yatsinzwe ibitego bibiri kuri kimwe ese uyu munsi biraza kugenda gute bagiye gukina ikipe ya Lyon Sport ihagaze neza amanota 18 kuri 18 imaze gukina imikino itandatu ya shampiyona igera ko itandatu yose barayitsinze Kiyovu Sport imaze gukina imikino itanu imaze gukina imikino umunani yatsinzemo imikino igera kuri itanu ibi byose rero biratuma uyu mukino uhabwa agaciro kandi imbaraga zikomeye cyane uretse cyo kandi bagiye gukina Lyon Sport by'agateganyo ari ya mbere mu gihe Kiyovu Sport ayiri ku mwanya wa kabiri abantu yandika amagambo munsi ati guess what ati Juve naragira ati ko mubakubuye hakiri kare ubwo yungaga mu byaba muryaba bafa ati ko mubakubuye hakiri kare tereka iyo foto hano bari bari ni mu marangi Nyamirambo tereka iyo foto ya prezida w'ikipe ya Kiyovu Sport cyo korana shotora na pe amaze kugira ngo harimo gusa niba tari hano hano ni heza abo dushyimbo twiza na chapati rwose hano abo dushyimbo twiza na chapati gatanu gahunda wampaye niyo kujya ubita green corner harya kwa gatanu turajya he tujye green corner ariho tugira tujya kureba ko ariho warahageze ariko sawa igarutse green corner eh green corner nari ntarayigaruka nari ngutegereje kujya ngufashe tuyigemo tuyigaruke ho tukwemere green corner hari Nyamirambo batereke ifoto ya president wa Kiyovu Sport ma voilà ngiyo yagezeho wayibonye uburyo yifashe ifoto nziza cyane munyemerere murimo mureba iyo foto kuri YouTube channel bibarangajwe ariko bibitunda mubona muri Lyon Sport ureze kirya gitambaro yo gukuntu kirya gitambaro cy'ubururu kirimo kupika cyane bayita green corner nkuko musanga mubizi ko green corner kuri specialty y'inkoko n'amafi aribo ba mbere mu Rwanda mu kuzotsa bamaze gufungura iyo bita rooftop bar ya green corner ndetse na club buri wa gatanu bataramana n'inkesha igitaramo gitangira kuva saa 12 z'umugoroba kugera isaa 4 hanyuma bagakomezanya na DJ Caspi kuva isaa 4 z'ijoro kugera mu gitondo bataramye hanyuma kuwa gatandatu muri club baba bari kumwe na Manimanzi bande hanyuma ku cyumweru baba bari kumwe na DJ Caspi kuri rooftop hanyuma kuva isaa 10 nebyiri kugera isaa 4 z'ijoro baba barimo kudansa bakorera aho ngaho mu ruguru gato ya station uzamutse munsi y'umurenge wa Nyamirambo sibyo munsi y'umurenge wa Nyamirambo wa Nyakabanda hanyuma ikindi abantu batandukanye bashaka gusohokerayo abantu bashaka teka gukora komande ntacyo bitwaye ni karibu cyane bagufitiye inkoko bagufitiye inkwavu bagufitiye ibiki abakunda agasembuye ubugabareyo bakunda ibinyobwa birimo Skol umufatanyabikorwa wabo ni ukunyarukira aho ngaho kuri green corner hanyuma bakabakirana yombi Hitimana kuri uwa gatanu banyamakuru ba radio DC rwose ntaginutse nyuma y'imatch ya Kiyovu ntabwo tuzataha nyine tuzajya kugorobereza tujye gushaka izo nkoko ayo mafi n'ibindi bitandukanye ni munyarukira aho ngaho kuri green corner aho ngaho rwose ruguru iyo station kazungu kuri YouTube channel hari ifoto y'umuntu bita Mvukiye Yves ari president cyo amagambo ko umuntu abaye akazi kana magambo nayo yateretse rwose magambo yego abaye akazi Juvenal yavuze ngo yavuze ngo ko mubakubuye hakiri kare yavugaga iyi foto y'abanyina bari gukubura
yavugaga bareyo yavugaga yavuga ati ko mubakuye yabareyo ko mukuye yabareyo kuri cyo vu sport rero tunayijamo kugira ngo tubiyuze na murero bwo baragenda bahinduranya amafoto baretekere ni hiya minani hemedi no kuri account cyo bariyo bateretseho cyo vu sport rakora imyitozo saa 12 kuri stade ya Kigali Nyamirambo nta mufana wemereye kwinjiramo cyo vu sport camp yabizabera ku gitego barayitangira uyu munsi bo barakoreye camp kuri ku gitego hanirimera nubwo n'abasango bakorera Kiyovu Sporo abanyi bose barahari yaba ba Abedi Erisa Sekisambu barimo bashimira Imana Ismail Picchu warufite akabazo ariko ngo ameze neza hanyuma ikindi umuntu yavuga muri Kiyovu Sporo namenye nuko prime yagejwe ku bihumbi hagati ya 500 na 600 buri mukino utsindiye match kugira ngo umve ko match yaremereye yemera amafaranga ataba umukinnyi umwe yakiyovuga utsindiye match bihagaze ibihumbi 500 hagati ngo ya 500 na 600 niyo makuru namenye nakuye mu buyobozi bwa Kiyovu uyu munsi hari inama ya board ya Kiyovu Sport iri buterane ku mugoroba ikigamijwe no gutegura match yari nta kindi bavugana muri iyo nama ubu tuvugana Lyon Sport hashorwa inama ya bamwe mu bantu b'inkorokoro muri reyo barimo ba Prosperi barimo ba Haji Kanyabugabo barimo ba uyu nguyu nyita Mutamu Kamari barimo ba donke ba bantu twabonye bingenzi president yagiye ahura nabo barimo gutegura match match ya Rimwe kuva gutaho ubuyobozi bwa Rio bwarangizanyije n'umutoza wa Lyon Sport ubundi ikibazo kiri wa mugani Kiyovu benshi bavuga ati ni ya Juvenal ubwo turacyari hanze niturije mu kibuga Kiyovu ya Juvenal ni gute ishobora Lyon Sport y'abantu benshi niho ubona abashuruzi benshi yaremereye kuko uko byamara kose wahise wongera mu kibuga bande ba matici babayobo ngo bayobozi bari ni gihe message birashoboka birashoboka nzajya birashoboka siga kantu birashoboka icyo namenye mu Bugesera ngo kabwiri ngo arambwiye ati kabwiri yamaze guterekaho tentine kabwiri n'uzakire baje mu myitozo kabwiri n'uzakina nibyo nibyo match yaremereye ngo bakire baje tugire kuri Kiyovu hari inama ya body yowe na Kayumba Juvenal arongira atsinda abacuruzi barenze ko bose angana kuriya Kayumba afite abacuruzi benshi afite abafana bari hafi benshi umuntu umwe uwo bita Frodo Ware na rayinkubitanye nawe nimwe cyangwa umuntu umwe ko namaze cyo bita utudrede duto yamuzatubona kugira ngo ubone ko iyi match yaremereye ubundi match iremereye irangwa n'ibintu nka bitatu ikintu cya mbere irangwa n'imifanire idasanzwe n'ubwinshi bw'abafana icya kabiri karangwa na prime iremereye ku makipe yose icya gatatu ikarangwa n'uburyo amakipe asurwa buri segonda n'abayobozi b'ingeri zitandukanye ikindi ku bakinnyi cyihariye ni inyogosho zitandukanye drede pentire zo ku munsi nyirizina donc ni match ni ubukwe kazuba urabona uburyo ubukwe bitegurwa ubukwe burategurwa ku mpande z'umugeni n'umukwe hose baba bashyashyanye nahuye n'umuntu bita Frodo Ware nimugoroba yashyizeho icyo bita drede buno budrede butoya cyane mu bantu bita mu koko benwa mu mavubi adufasha kujya muri kane hari ubudrede yagiraga sinzabwibagirwa buto cyane bugufi nibwo umuntu bita Frodo Ware afite Ramadan Kabwiri yatewe tentire abyumvise uburyo match iremereye Abedi ngo ntagihindutse arashyiraho drede zimwe za marehemu Rak Philippe Dube afungira inyuma shinyi Nacho ya remere kazungu Ari zo zevu yigeze kwambara abareye bamuzituru Yari yiteguye match ya penalty Aragenda ajya muri salo bamufungiraho ibintu Bazifungira inyuma ari urunu runini Kamba na roho match ya nangareyo barayitsinda Nyuma yabo barahuga bati kura Ati zo nizo zaduteje cyane Bashyireho account ya Kiyovu Sport kuri account ya Kiyovu So kuri Kiyovu rero barava mu nama ya bodi berekeza mu myitozo nta bafana bemere kugerayo amakuru namenye kugera kuri isegonda nuko Juvenal Steel n'abanyamakuru batatu bushumbyemewe ntibyemewe nta muntu bemere kuwakandagira hemedo ku munsi wa nyuma ugeze yabivuze twabitangaje hakiri kare ubwo bakandagira ntibari bwemererwe ni amakuru twahawe na ba nyiri bwite ni amatara bari bukorero kubera ko aribo bazakira bazakorera ku matara barakorera ku matara ejo Kiyovu izakora mu gitondo kandi bazakora décrassage ntibazakora imyitozo bivuze ngo imyitozo y'ejo Lyon Sport nishobora kuzakorera ejo na saa 12 ku munsi w'ejo ku itara
Nu va cu ce gitahuruza Rayon Sport ni Sintetike ni kibuga basanzwe bakinaho shampiyona. Baganijuru erimo. Ngo bafite umukwafero rw'ubuge gukorera bakinyi bareyo bose muri lokale. Nawe bere gusohoka. Hari umukwafero rw'icomeka imashini. Wo kazu kuvuga ngo nyenda ashaka kunyogosha gutyo. Hagoze. Ngo nibitungure n'abantu babonyemo kakanyogosho kantuza ka Ronaldo Rui Mazario. Kamwe ka kera muri 2002 kazu nyogosho azanye. Mu gikombe cy'isi cyabereye muri Afrika. Nibitungura abantu ngo hari umukinyo rwa Afrika.